tuyire kigende ubona reyo re yarashize yire usiko wicarukare ukavuga ngo iyo yo sporo ikereye nk'abakinyi 15 wiyubashye umusaza w'imfura utagira ibibazo nkabura mwapfa mwese arita yadi mwapfa iki kipe zaragiye zirashira irashira irashira burundu ariko ariko ishira tubivuga irashira twabivuze se ku munsi wa mbere isigaranye na kimwe mu kibuga mwangarewe musebyareyo nageze aho ndavuga muri match nyirizina ngiza nuko twakwicecekera iminsi ikazababwira abawe kuko burya igihe cyo ntago kijya kibeshya igihe kirasubiza icyakora pe ikibuga nacyo niko kimera ikibuga nacyo ntikiri nyine ni ikibuga nicyo mvuga ni igihe mu kibuga tuyireke igende kirasubiza iryo jambo bajya guhe uzi kubona reyo reyo abakinnyi 11 bari mu kibuga ukabona apen umwe cyangwa babiri baza bakaye bakabaye abasimbura bakabaye abasimbura kabisa nibihehe niki Said yigeze kutubwira tereyo nibihehe abantu nibayizi ati nibihehe irakwica ariko iyi sport ikwiye kugenda ikwiye kugenda ikwiye kugenda kandi ikwiriye impinduka ariko ntikwiye kugenda birayikwiriye njye kubwanjye uko mbibona iri gusarura nyine irasarura ibyo yabibye tujye tuvugisha ukuri Rayon Sport twaravuze tugize abantu bakagira ngo ni izindi mpamvu ni izindi nyungu ni urundi rwango ukabona urarwana intambara zimeze nkaho agaribo ninde se Abdul yaragihari ninde match ninde nibo abafana abakunzi ba Rayon abakunzi ba Rayon abanyamuryango ba Rayon kuva kera nibo bafite intagarizo none se umunyamuryango wa Rayon Sport ufite ubushobozi bwo kuvuguruza RGB abafana ba Rayon nanjye ni ikipe y'abafana umukunzi wa Rayon RGB ni y'abanyarwanda none se ninde wavuguruza RGB wenda kubwiye ngo ni y'abanyarwanda nyine bigende bite bigende kumeze bavuguruza RGB sire ikore none se RGB ijya kuza si pressure y'abafana si pressure y'abafana ni pressure y'abafana ni umuntu ku giti cye ni pressure y'abafana y'ubwumvikane buke bo ni komite itarumvikana Sadat agiye ijya kora RGB za uyu munsi rero n'uyu munsi bandikira RGB abafana ba Rayon bafite ubushobozi ntumbwire ngo babazaniye abayobozi ngo byagenze gutya bafite ubushobozi bwo guhindura ibintu mu ekipe yabo babifitiye ubushake babishatse babihagurukiye so nibakire rero banyweho sibyo bumva umusaruro iyo uvuze ngo abafana ba Rayon bafite ubushobozi bwo guhindura abo bafana uri kuvuga wibuke ko imena zavuyeho wibuke ko Rayon Sports isigaye iyoborwa mu mafani club Rayon Sports keretse ni handike fani club oye ndajya ngo nyine uvuge uburyo wenza ba Rayon Sports ndayize urayize kuva igihe warayibonye narayibonye ikintu warayikurikiranye narayikurikiranye Rayon Sports yigeze ibaho ku imezo ko itagira komite ntiyigeze ibaho nanjye itagira komite nyine duha umuti aba Rayon uko bangana abo bayobora nyine uburyo ekipi ikora imyitozo cy'umweru kigashira igakina match igakora ikindi cy'umweru mbwira uburyo abakunzi ba Rayon Sports ushobora kujya ku myitozo bakwigarurira Rayon Sports niwe uwo mukuru bayigaruye gute wigeze ubona Rayon ikora imyitozo cy'umweru kigashira sibyo nta muntu uraho abakinnyi babwira ikibazo sibyo nta muntu uraho abakinnyi ibyo bibazo byose ndabyumva ekipi ikagenda burundu igasigara iri mu kirere nanjye ndikubwira ibyo bibazo byose ndabyumva ngo ni ekipi y'umuntu umwe ni retired byibuze tabu abakunzi ba Rayon Sports bagarura Rayon Sports gute abakunzi ba Rayon bagarariye gute mu biganza byabo bandikira RDB bake mu mafani club bavuga ati ntitwemera retired bagaruye reyo yabo gute bihebeye uko byumva ibyo simbi bigisha no bwa mbere se barabizi bayigarure gute barabizi ko bafite ubushobozi akoze ko bagiye bagata ikipe bakiheba ikipe bakayiva njye ntekereza ko nawe uri muri bo ntabwo watekereza kwandikira ndi mvuga barabizi bayigarure gukire banyweho jewe mbona itari nayobore abakunzi ba Rayon mureke tureke kuba kwenda ngo kuko karenzi yakomeye ati abakunzi bari bo batumye reyigera hano nibo reyigarurwe gute nibo nibo iyihe nzira bandikire jye mbona
umukuru w'igihugu binakoye ariko nta nundi rwose bandikira umukuru w'igihugu avuga ati nyakuwa president wa Republika Rayon Sports yacu yaratwawe kubera impamvu izi ABCD mudufashe kongere dukire Rayon Sports ko yari imeze garubwe mu mena n'iki icyo siko nakita ariko ni nk'ingoroji zajemo zituma abantu nyine batisanzuramo bidakoga nko kubyara bimeze sinifuze ko nangira sport isubira uko yari imeze ibikipe yo mu kirere bafatira kubihari ibyo simbyemera n'abwo banze sobanura ibyanjye bafatira kubihari bikeya ubundi kintu kiyabuze muri leo nta kindi nuko kwishyira nkakizanamo Rayon Sports yagaragaye nkaho itakiri nyabagendwa ku bantu bamwe na bamwe nyine kuba wakora icyo ushatse umwe akagishyigikira cyangwa ko ngo yahanura abeshye byagenda gutya yabuzemo demokarasi nyine nta demokarasi irimo umuntu umwe rero kugarwite kwikira dushinje abafana bayo reje abo baturamirana ijana ku ijana iyo mpamvu mbishinje abafana bayo abakunzi bayo nushaka kumbwira ngo abantu bari 200 na babanyamuryango banditse bemewe bazwi sibyo baraho ngaho ikipe karindi mukaba yireba nta numwe bakwiye kubibaza nzi neza ko bafite ubushobozi bwo kuredressa situation muri ekipe ya Nase bigaragambye nandi cyo kintu ndi kuza karenze yabizigaragambya nago bakwigaragambya nta komite yareyo yigeze ibaho idafite abayirwanya kandi zabagaho barwanye komite no batemera nyine naye nabivyo nange ndikubaza bakora iki ariko zo kurwana muvuga muvuga kurwanya komite mu buryo bwo kuko karenze mvuga nuko na ekipe na komite itagira ishyamba nyine ajye mu ishyamba nawe Kigali y'abantu babiri usanga ifite ishyamba bajye mu ishyamba donc abone ishyamba urakangurira abantu kujya mu ishyamba cyane rwose ishyamba ryo muri siporo ryo kutemeranya ku bintu ryo gucarengingana ryo kutemera ibyemezo by'abakinnyi n'ibiki rero rirakenewe ekipi iyobowe mu buryo buri sansenike ntibaho itera imbere ntiyagibaho ni ukuvuga ngo bagomba kubaho mu buryo buri sansenike kandi numva kare ubu ishyamba ntirihari kandi n'ibi ngibi nyine kubivuga gutya ari ishyamba uravuze ngo njyewe igiti kimwe reba ntikigira ishyamba urumva ntabwo kigira ishyamba urumva utihagije igiti kimwe ntikigira ishyamba urumva utihagije niko bimeze ntabwo njyewe nashishikariza abakunzi ba Rayon Sports kujya mu ishyamba ahubwo nakwisabira umugabo umwe nubaha retired na komite ye ariko utaza no gukoresha imvugo abantu bakazuma iskotinga izishyamba urya sport warisobanuye ariko ndavuga mu buryo bwo kutemeranya kandi ariko wabisobanuye detaile zavuga ati niba tutemera mu byemezo ikipe yamaze gutya ikurwe kuri ishyamba icyo cyitwa ishyamba se ishyamba niryo turi kuvuga ariko nanirwa wabuze umuntu gukotinga ibyo ashaka gufata ako kantu konyine akahita agashyiramo icyo ashaka kumva gutera ibyo atekereza ntabwo ikipe y'abafana rero yabaho iyobowe mu buryo buri sansenike donc iyo ifatwe byemezo n'iso kugira ngo bajye muri iryo shyamba rya siporo kuki umucarenginga nta watinya abakunzi ba Rayon kimushimira kurusha n'imwe mu kwegura niki ikintu cya mbere yakora ni ukujya ahantu binyuze ubwo nimo RGB hari na RGB Rwanda Governance Board ministre kubikora kuri nyakubahwa kamugira ko orore ni muza wafashwe minister ntakunda bakaganira ritadi akicara n'umenya kuwaho isubire muri context y'ubwisanzure ubwo nabantu batatu twavuga rejo ni nyakubahwa minister orore ni muza nyakubahwa usta kaitesi suye uyoboye RGB na nyakubahwa wise jean fide captain bakicara batatu bakavuga ati twara biranze ikipe neje niyo sinjya niyo kugira ngo akore icyo kintu gisa ibi bintu bikorwa nakoraga kuri radio dis ndabyibuka neza n'amagambo nakoresheje mu kiganiro nakoze icyo gihe nesha abantu banayashatse bayabona cyane naravuze ngo Rayon Sports itakaje ikintu bita ADN itakaje akarango nakoresheje amagambo y'ikinyarwanda ndavuga ngo kera iyi nka yapfushaga iyayo nako n'ubu niko bigenda mu borozi iyo nkipfushije iyayo iba yagize ibyago yapfushije iyayo ntabwo irekera gukamwa ahubwo icyo bakora bafata uruhu rw'iyayo bakajya barusiga umunyu sibyo inyana ikarurigata kandi kareta nyine gakamwa
nukubwa ngo Rayon Sports yari ifitemo ikibazo koko icyo gihe ariko naravuze ngo nyakuba minisitiri wa sport nawe bafatanyije RGB n'abandi bafatanyije gukemura iki kibazo nk'uko umukuru w'igihugu yari yabibashinze kuko ndibuka barore yaramubajije ati ikibazo cyane uyu mukuru w'igihugu aravuga ati nagishinze minister wa sport kandi nzi ko azagikemura icyo gihe naravuze ngo audio zirahari nako na video zirahari naravuze ngo batabye igisasu kizaturika igihe ntazi niki rero mwese arabibona niki cyatu Rayon Sports bayirangije nukuvuga ngo uburyo bakemuye ikibazo cyayo byarimo kwambarira kumufunzo kandi urwaye igisebe ntabwo ubukivugo umufunzo mwanjye avuki umufunzo ni igisebe nubwo ubu gisebe bubi cyane kinini cyane gishobora kugutavuwe kitavuwe kigoranye nyine kibi cyane urumva so iyo utakivuye ukacyambariraho wibwira ko wenda wawuhishe ariko ntabwo buri mukira burimo birangira akaguru bagaciye nka kanseri so gufata abantu bakunda ikipe abantu bayabaye ku ikipe abantu bayirariye amajoro abantu bayivunikiye ukabafata ukabasuzugura ukabirukana muri ekipe ukavuga ngo uzanye ngo niwe muti nguzanye amasura mashya ngo Rayon Sports urabona ngo abanyamuryango bayo ni benshi ngo umuntu yazana bibiri ngo so ntabyimena mu birukane abo bateza akavuye mu birukane ngo nimuzane ngo abantu ngo za fan club ngo zitanga bibiri ngo ziyobore ikipe arizo zifatira ibyemezo sibyo ngo ibindi mushyireho police state muri Rayon Sports iyoborwa nka Barracks ntago byakunda ntaho biba ku isi ikipe y'abafana si kwibaho ikipe y'abafana ibaho nk'uko yabagaho icyo nemera hari smartness yaburaga yo kuvuga ngo ekipe ifite office aha ngo ekipe ibikombe yatwaye bimanitsa aha birazwi ngo ekipe comptabilité yayikorwa gutya uretse ko n'ubundi yakorwaga ariko nta gishya cyaje muri Rayon uretse guhindura imiyoborere yayo uretse kwirukana ba nyirayo bayivunikiye bayikunze bayiraye bariya major abafite ubushobozi bwo kwikora ku mufuka aho biri ngombwa bose barirukanwa mu ikipe bigizwayo n'icyo kibazo Rayon Sports ifite nibaza kubeshye ngo urabona ngo ariko baguze n'aba bakinnyi ibyo si byo nibyo baguze nabi nta yindi niyihese nuko nta bushobozi buhari bwo kugura umukinnyi nk'abantu babiri batatu bane bakwiteranya ngo bagure umukinnyi wa miliyoni 20 byihutirwa nk'abantu batanu bakwiteranya ngo bafate miliyoni 30 biba umukinnyi muri APR itarongera amasezerano mu ijoro rimwe cyangwa amajoro abiri n'abantu ifite biteguye gukora za operasiyo twavugaga bagacinya bakoraga barara biruka kuri ba Mangwe ndetse 8 z'ijoro ntabwo bafite ekipi yobowe nk'uko iyo uwayobora umurenge bangazwa barahabwa akazi ahubwo icyo gihe mvuga ntabwo ari ikibazo cy'akazi kuko abakozi bafite muri office yego ariko ugatanga izo kompetanse hari ibizo bafite n'izo badafite nyinshi njyewe nta kibazo mbifiteho niko niba hari umukunzi wa Rayon ubu niwe wowe nk'uko abyifuza nk'uko ukora kwikora ku mufuka hagomba kuba mu bafana habamo ibyiciro ariko buri wese akagira uruhare mu mpinduka ariko pano kuyoborwa mu bwoba kumara imyaka itatu ekipi idashobora kubona na vice perezida ekipe perezida niba adahari ekipi irakora imyitozo ukwezi nta muyobozi ukandagiye ku myitozo nta muntu uzi kimura ikibazo cy'umukinnyi iyo ni ekipe y'abafana namenye Patrick ntibagiye gutyo ntihageraga ikindi kintu cyafasha namenye ntihageraga ku myitozo niba cyakunda ndetse n'utamwemera nk'umuyobozi nk'uko tubona amakipe namenye ntihageraga ku myitozo niba cyakunda ndetse n'utamwemera nk'umuyobozi nk'uko tubona amakipe namenyeraga si ikibazo muri Rayon n'ubu yarasezeye barimo baramwinginga ntave muri Rayon kuko bazi ibyo abafasha urimo urabyumva yarasezeye mu ibanga ngira ayo ni amakuru mfite SG wa Rayon inyuma y'isezo yabamenyesheje ko adahari urumva si we kibazo n'undi wese yaza yakenera umuntu nka Patrick w'umutekinisiye uzi kwandika imishinga uzi gushaka inkunga uzi kugira yamukenera ariko hari ntabwo umukozi wa Rayon SG ari we waguriraga ikipe abakinnyi niwe
arimo ninde wakubeshye cyane arimo kare mu rugero Patrick ni umuntu oya Patrick arabikora ndakubwira mbere ngize ngo nubwo itarayoborwa n'umuntu umwe ntabwo ariko rero yabagaho Rayon Sports yagurirwa umukinnyi n'abantu batanu batandatu ariko se ariko byakagwa ariko none se reka nkubaze icyo cyo kuva muri iyo foroma yo kuvuga ngo umuntu uvuye hariho hose uvuye imihanda yose yaza kagura umukinnyi baratse gatuma reka maze nsoze kare ntabwo nize nkubwo gera byagendaga urumva nyine sindi bikubivuze utarabaho uravuze ngo umuntu wari wese ngo ashobora kuza kagura umukinnyi oya siko byiza nta club nimwe nge nayo tuziranye ku isi abantu bafite abantu bafite ubushobozi bari yose nzi ko muri iyo ubuse furaha nagafatanya na Saka twenda bakagenda rika doriko bimeze ikipe iri yose igira structure kugira ngo itere imbere nakwemera yuko wenda bitakoze kuri standard ya nyayo ariko ikipe iyo ari yo yose iri serie cyangwa se ikipe igomba kuba serious nizo z'abafana uvuga haba hari abantu bashinzwe kuvuga ngo njyewe ndi muri direction technique nkunda kuvuga hari chief scouting bafite nabo ba scout apana kuvuga ngo ngiye kanaka ncuruza ibirayi ahangaha ngo nciye hano I Musanze ngo mpabonye umukinnyi ngo ndamufashe muzanye Kigali mu munsi nyinshi nagari ko bigenda muri ama equipe akomeye nemera ko Rayon Sports wenda ararimo imyanya ituzuye ariko ibyo kandi koko birakonta kudafite vice president haba vice president namwe baracyumva mu ijambo gato ikibazo no buryo byakorwaga cyangwa ikibazo n'abakinnyi karite y'abakinnyi bagukora uremera ko icyo gihe rekrutere kumaza korwaga neza icyo gihe rya yaguraga abakinnyi bakomeye ariko kare usukora yitigeze iba idafite umuntu kanganye wa mundi wa mustari w'abafana kare ugusange uzikimwe no bagabo bakoreshaga se nta strictire bari bafite ariko bafite amafaranga ku buryo niko se bashoboraga gukora bari kosozaga amafaranga wenda icyo cyone kigaragare ariko umunsi wa none nubwo buke bw'amafaranga buhari kanuze kubukosoza ko nta yanda hari no kwibeshya kwabo ariko se kuki utatekereza kubuza byombi abo bantu bafite amafaranga ariko bagahura na strictire ya nyayo aho nyine nicyo twavuga kuki abo bafite amafaranga solution yaba kubirukana mu gihe yaba kubaheza mu nange solution bafasha gushyira strictire abantu babiri bashobora kuba bari kurwana urumva kugira ngo bakize wenda abantu bagifite amahane ukabanza ugafata umwe ukamushyira ku ruhande nyuma wenda ukazavuga ngo byararangiye ibintu byarashize ukongera ukabahuza niyo etape numva ko ibyo byagombye kuba bigeraho kandi kikaba cyagikorwa ku ruhare kuko cyagihe nimba ariko kare uri umuntu uje gukemura ikibazo umuntu arajya kuri radiyo akakubwira ngo kanaka mwishyira amafaranga angahe asubize ikipe yacu tuti imagine ngundo bivuze scouting eje karenza arabizi ubwo ndi kumva ikiganiro cyabo bakiriye perezida Muvunyi aravuga ngo Sadat arashaka amafaranga angahe atsubize ikipe ibyo byabaye byarabaye bivuze ngo yari ameze nka donc ibyo arimeze nka ikipe ari y'umuntu ariko nabyo nibyo ntabwo bavuga ngo mu izina ryande yagomba kuyamusubiza mu izina ryande bya Rayon Sports none se ntabwo yabonye ngo ikipe yanjye icyo gihe ariko Muvunyi ariwe wazanye Sadat muri Rayon ariko urabizi kumuzana muri oya na Sadat nta kintu cyishyira ku Muvunyi kandi kimwe yahu ibyo byahura bikamera tubona za yanga aba hari umuntu munini niba arimo David wa Simba tukaba akaba ari ikipe nyine tubona ifite abafana ariko ifite umuntu munini yego mwesha ku kintu cyiza deja fata kuri urwo rugero ukomojeho rwa Simba nk'uhari uwo bita Barbara Gonzalez abaze mbona bagiye gutandukana ariko Barbara Gonzalez ntabwo agiye gutandukanya Barbara Gonzalez barashaka kuzamura standard barashaka kuzamura standard bambwiye ati we ntabwo avuza na board of members ba Simba Barbara Gonzalez CEO ariko cyane cyane ku byemeza fata rega byemeza fata bode uciye ambwiye ati rero abagabo bari hano niko bashaka kubaka Simba ntimuhuza kandi sindi burekure board of members bacu ko ndabona rero bafite long term project ndio ufatiye yo muri sport ni ikenewe hakino strictire aho hari umuntu ubahwa bose hari yo sport ubigaragamo ubushobozi ubigaragaramo umwanya n'ubushake byanyabyo kuko bahuriza atari umuntu w'umutsindirano ataravuga ngo baguhaye Jean Fidèle ku ngufu ngo niwe uza kugaragaramo uwo mwambaro mu by'ukuri n'ingufu ze z'amafaranga zitari muri iyo context n'ingufu ze zo gukunda umupira atari muri iyo context n'ingufu ze zo kurwanisha karyare gutyo noneho uwo muntu yaba hari sinzi ukuntu bamubona ariko ntiyabura wahera no kuri Muvunyi minisitari hari icyaha afite ubwo ushobora no kubona undi njye nemera ko erega Muvunyi ni umuntu Muvunyi ashobora kujya gutya kuko ati ngiye kwiturira muri Amerika agasanga wenda nk'umuryango
Ashobora kuvuga ati ugema hoteli yanjye niyo ndi kwibandaho cyangwa se erega nabo bantu bari kuvuga no kuvaho kwe ntawe yigeze amukura yego yavuze ati reka dushyireho n'undi umuntu ufite amaraso mashya n'uko aba board members nabo ba retired nabo ba sadate nabo ba prosper nabo baza guhurira muri bya bitekerezo buri wese ukabyumva kandi bakaza none tukaza kugira nka ba SG nka banamenye niho wagira CEO no wagira CEO ariko ibintu bigakenewe pe akeneye umuntu muri respond ikipe nini nkuko bora Kiyovu nicyo kintu niyo etape yaburaga Juvenal kunira birimo niyo bikoraga Kiyuvenal reka mbyite gutyo ukabona ko ari umuntu abantu bose bahurizaho ko nta wasaba ntabwo ikipe iri buburane ntabwo iri burumushahara hari kandi arabigaragaramo nkaho bitujemo si ibintu ari gukora ahubutse cyangwa se ubona shyuhaguza ngo ni byaka kanya gusanga amafaranga ahita amushirana ukabona ko yemye afite confidence y'icyo kintu basho yashobora kuguma muri iyo position akaba afite rero aba board members bari munsi nuko babikoze nabazamo ngo ikitwa company ndetse ngo na niba ari association ikivanga ariko ni new structure yabuzemo none akaba akaba yafite abakozi bakora ibintu munsi ku munsi sata ari ngombwa ko vice perezida wa mbere cyangwa uwa kabiri ari uza gukora ikintu oya akaba ari abakozi bashinzwe ibyo ngibyo babimetereza nkuko yari atangiye kurambagiza uyu mudamu yitwa Mutoni Charles Diane ufite ngo amadiplome manini n'amatoya mu bintu bya siporo avuga ati naze abe CEO imishinga ijingwe ni iki hajya akorana na komisiyo ya rekirutoma nanjye nagira inama nkutanga amafaranga nabandi bajya bo muri board twaje duhura icyo nicyo kintu kibura muri Rayon cyabuze no muri Kiyovu bajya kubihuriza bagira mu kipe zacu zararozwe bajya guhuriza ku kintu nk'icyo nta buriya ibiza bishamba ya maboko yagahuye ahubwo bikabuzamo ibibazo ikipe ikaba hitariho nuko bimeze ko respond niyo nzira yaba nziza aka kanya kuko abo bantu bameze gutyo iyo board ihari akuri uwo muntu nabo bantu ba muri munsi baba rero koko bafite ubwo bubasha kwa abantu bajya muri izo za board ntabwo ari abantu basabiri bingingo ubuzima ni abantu baba bifite bafite ubushobozi ku buryo guhomba miliyoni 50 tureke kuzita guhomba kuzibura kuko zagiye muri rero cyangwa 20 bitaze guhugira ikintu bihungabanyaho ku buzima nk'iyi foto yonyine tureba hano iyi foto ni yonyine yatukubwira ikibazo muri Rayon Sports cyamukibonetse uyu prosper n'umuyate ubushobozi bufata miliyoni 60 akazitanga nagira ikibazo nawe yayoboye Rayon birimo gusa n'ibyamunaniye cyangwa biri kumunanira ariko si uko ntacyo yakoze yaragerageje ahubwo ni umuntu umwe ibyo ni rwo rwego rwe nawe ariko afite ubushobozi bwo yajya muri ba bandi nawe akaba boda akabyuba uko yatweretse nawe afite ubwo bushobozi bwo yanakera injinga kwanza barwa gacondabo ba Paul Ruhamyambuga abo bose nyine ni abantu bagombye kwisangamo n'abantu bayoboye Rayon bafite ibyo batanze bafite n'ibyo batangana none nicyo mvuga bakagira rero umuntu munini muri bo Aporo muvunyi nawe ni izina rita rigaruka ko ryabikoze bashobora kuba babona n'undi ariko iki kintu kirakenewe rwose muri Rayon hakabaho za mbago zose zashyizweho zigakurwaho ibyo byo kuvanga abantu bitabye muri Rayon ngo hari amadosiye asevizeyo ibintu byo kubrandinga abantu ukagira ngo banze nk'igihugu barwanyije n'igihugu kandi mu by'ukuri abo bantu rero tukivuga ntitwakibaga pe na polisi ifite amabije Rayon yubakitse muri ubwo buryo izo bije za polisi na za penalty zaba zivuze imbere yabo iyo bigenze gutyo n'aba bafatanyikorwa barizana ni muri iyo context score yaje muri Rayon urabona ko yaje ifite abisanga bari bafite n'umu districte bubakiyeho n'ubundi zaza ahubwo bikaba binini cyangwa se byinshi kurusha ibyo ni ibintu bishoboka niwe muti mbona kuri Rayon Sport kuvuga ngo hazaza undi muyobozi asimbure retired azaza nabi akandireho abone Rayon Sport ry'umugira ibyo amuha asinye kontara aha naha ariko amafaranga ajya aza atari amafaranga yajya ku isoko ngo apiganwe aze ashaka kurwana no kubona imishahara no kwishyura landi rodi kuri ofisi no kwishyura abakozi birangira ari ubwo buzima bigezeho Rayon Sport imere nk'ikigo gisanzwe gihemba abakozi ukwezi kukarangira bigakomeza gutyo na gutyo si ibyo rero iyo sitikire kene mu mupira ntose biba nubu ntubona na Real Madrid ni uko imeze za mabanki yabo nkubu Bayern barayishinzwe bito riva kandi ni siyo mbona umufana wa Bayern ngo ariko ubusanzwe kuri n'umuyobozi ntaheruka urumva riva kandi baramushimira rwose sanifizike baramubwiye ati niwe muntu tubonye ibintu biciriritse muri Bayern ariko urumva abo bantu bakora ikintu nk'icyo bagafata riva kandi w'ibintu byose muri Bayern bakamukuraho batyo kandi nawe akabyubaha kandi ntagiye n'ishyamba rya Nyarugenge izica uriho ariko icyo ngiye navugaga ikipe zose zikomeye Paris Saint-Germain tuzikera yifi
kuko Cruyff aragaragara nk'umuntu niwe nyine ibibazo byose byaboneka byavuka bikemura ako kan Ariko eh aba tipe ni akata investment group ariko no hari na Serie A ifi cyane cyane kimwe ubugomba kuba warenze uruhombe umuntu noneho utari umuntu uvuga ngo ndahomba muvunyi reka mbigarukeho muvunyi gituba mbigarukaho muvunyi yazanye Sadate Sadate azana wa Yesu niko reka mbisobanure nti Sadate se yarangwa Yesu eh azanye afatanyije we Sadate ariko nubwo nguhaye ntekereza ko kukaboko ke karahari kuwe komeje no kumushyigikira nubwo ngo muvunyi na Sadate baraziranye kandi uko bigaragara bose ni n'abasportifu gusa bose banga gasuzuguro nta ushaka kuba yaba aciriritse muri reyo ariko uyu munsi ndahamya ko bavuze ngo Paul Muvunyi abaye umuyobozi wa Rayon Sports hejuru araza kugira board members Sadate ntiyakwanga ku joining your team asanzwe n'ubundi afana Rayon eregereje tugeze kumaze kugira kuri sport yaratubwiye ati nge nta kibazo twageranye ibibazo aha tusibye nabo tuvuga ngo babadukuriye ati nabo twahanganye biri turahita bo bagacinya nabande ku nyungu za Rayon twakwicara kandi tukatanga amaboko oya nta kibazo ibyo reka nkubwire bivuga ngo rero harabuye urwo rwego twavugaga urwo wagenda muri RGB no muri ministere kora kubisaba akegera nyakwa ustatayesi na nyakwa ministere orore mimuza byo bigakorwa gutyo kuko nkubwo muvunya ashaje no kuza biri tampore byo kugira ngo ibintu amaboko yose ayitaze aje abandi bose bahita ba bandi bose twavuga ngo bakishyizwe ku ruhande ngo bageze gute hari ukuntu bose bamwibona n'iki nyina ngo aze kino kibazo nuvuga ngo bo babaje nabo icyo gihe kandi ritade wabugiye gusa nkusaba ibyo na Sadate nabo bafura hana abandi ubwo nabo baba bahita baza byaba byoroshye ko yabagiye kubisaba kubona ko ibyo bintu bikenewe ikipe yakongera ikaba Rayon Sports utararengaho na ape yesu utararengaho utararengaho nyemera nkubaze ikintu kibazo idakangwa na mu gihe na mu gihe nzira nzira nziza uri kuvuga uyu munsi yes yabishimirwa ataza kuyumva baba kunzi za miliyoni z'abafana buretse gato mbaze ngo bazere regisse reka mbaze ngo bazere mu gihe iyo nama nziza ugiye retired ataje kuyubahiriza baba kunzi baba reyo babanyarwanda benshi tuzi ko bakunda Rayon Sports bakora ikibononeho none se waruzi ko hari icyaha muri leta ubwo ni mu mategeko cyitwa ngo kudatabara byo no gutabariza uri mu kaga wende ushobora kubona bikaramirwe nabi sinamutaba ariko nka gutabariza ubu matica super rwego rw'igihugu ari muri position nziza matica suko ishinzwe amafani club kurwego rw'igihugu kuko rega niwe bavuga turi kuvuga amafani club abantu babishoboye ni abantu nkaba ba hari abantu baba bari aho avuga ati jyewe ibije byose nditaya nakira arakora sibyo ariko buriya muri karakteri z'abantu biba bitandukanye ntabwo abantu bose bameze nka Claude Claude we ajyana n'uhari arakeza uhari arakeza yabayicaje yabakiza n'iyo nigeze kugira ngo byatumane imana si ya buri wese ariko ba Mike Runiga babishaho uracyababona muri muri ni bari bari ko ari ni bari ko je wonde tuvuga kuri cyamubonye de baduherutse gukora yasko na ya fari club yirukira muri groupe ati nyaboneka mutubwirire komite ku bibintu twumvise umufana wawe waheje message avuga kuri match generation yarabikoze nanjye arambiye ati rika ariko nyine ntagakira active ubona ko yagiye ku ruhande yarabikoze nabandi nabo bitwaga ba fiasi ni wamenye iyo bagiye bagabande wabonaga hari abantu bagize izi fan club rero nizo nimba za kwandika reka tukavugira rimwe twumva umuntu agikoze rwose nakimushimira kurushaho kurusha uko yabona ibintu binagiranye agakomeza kubyizirikaho nka wa mu iyo wa mu hari nk'igihe njye ntembere wacu nasubiye nko mu byaro nkakura nk'umuntu wenda avuye nko kugira nko guhaha nk'ibintu cyangwa se avuye nko kusarura ukabona umuntu afite igare ariko rimeze nk'iryikoreye inzu yatuneretse arabibona ko ibyo bintu bibugoye mu kanya ukaza kunanirana ukaza kutabaza amaboko nyuma byananiranye kuvuga ati mumfashe munsi n'ikirengereye nawe Rayon Sports biragaragara ko byamurenze byabarenze pe ingufu zose ziba zishyizemo ubumenyi bwose yagerageje kubushyira mu ino myaka ntibyakunze ariko iyo nzira yashoboka kandi simbi kuko na guverinoma yacu ikintu ishyira imbere ni ikintu cyitwa ubwiyunge gushyira hamwe ubumwe habayemo gushwana mu bareyo pe
barashwana none habasha abantu bashwanya ari n'abanyamafaranga kuko abenshi nabo nabantu babakire umwe abayumva yamenya niki abenshi kiba bakurikiye muri ryo ikinire benshi hafi yabo kuko icyo cyamwe 90% n'icyubahiro n'ibyishimo abo bantu rero niyo mpamvu bashwanye bigera ku rwego rwego ruko basubira ubundi naho rusingiye naho rusingiye kare ntago yariyo je niko naho rusingiye natekereza no mutima wanje nuvango Lyon Sport kugira ngo ibone ikina kwite nka Chelsea irambye bigaragaye ko aruko yari bayeho mbere muri ria forma yaragerageje irarwana mu buryo wenda bikunze igikombe kikaboneka kindi giye n'ikiboneka ariko ukabona ko hari biri hari bitanga ikizere this time nabwo ari district irimo nayo imambo tukibuka amatipe nka za Middlesbrough ari zaje zigakora bugese itwa igikombe cy'amahoro yabigize sezo izahora yibuka mu mateka mu byo bintu bibiri bugese rikagwa mu kicuro cy'ambere ko ntigira icyo itwa nuko ngo igikombe cy'amahoro kimanike ikimanike undi mwaka imanuka ushaka ikiri mu kicuro cy'amahoro bitwaye iki jewe n'umukunzi wa Bugesera uye bireba nk'umunyamafaranga no mu bikiciro cy'ambere ihako ukakireka wese ki hari ko kamubaza iratwara igikombe ngo bigende bite isohora igikombe riko niyo ayo sho se kumwe gutaga isohora igikombe cy'amahoro yatangaza ikipe yasho ko gutaga none se bitaguye bafika igikombe cya champion nubwo iri gukina mu kicuro cya kabiri ntabwo bihora tubyibuka ni cya champion oya ubuse watwaye Carling Cup wese uramwibuka wamanutse Carling Cup utabwiye igikombe watwaye FA Cup iyo cyabikiwe kibi cyangwa ku ikipe umanukiyeyo nitwara igikombe cy'amahoro nta profile y'igikombe cy'amahoro muri Rayon Sport Bugesera ubikireke ko nta kibazo birahagije Rayon Sport ntabwo yari bizese ku gikombe cy'amahoro uri kuvuga ihe iyi reyo niyo mubona ko igikombe cy'amahoro nta kintu cyafasha Bugesera Bugesera ubwo na reyo ntacyo byamariye kuvuga Bugesera ishobora kutamanuka irarwana no kutamanuka kandi ngende kuko nabyumvise Bugesera nitsinda Rayon Sport match y'ingi ya champion izaba rukwerushije kuko nimba ritsinda na Muhazi na Itore Dore zizabasanga zizabasanga kandi biri rero kiri uko sifite abantu 28 25 izindi ziri imbere zifite 26 nimwe ni Sunrise izindi ubwo ni numwe nuvango Sunrise yamutsinze juri kurica nubwo bigoye ni gurira urumva igasozi nubwo ntambira gagahige nubwo ntambira